bakandegera umwana w'umukobwa atesheje umwanya yo yaramufashije basenga akamusambanya abonye itorero ryo zajya kuzana mafiye mwiza arangije bakora ubukwe mu cyambagiro bambara udutimba ubusorwa gatimba n'icyo none se uyu urugo rudaheshejwe umugisha yego rufite umugisha mu rugo wapi sikiba sicyo gituma sabisi baduseka twagaruka twasobanura niki gituma mumbaza nge mumbaza nka pastor ngasobanura iby'ijambo ry'Imana yego kuki mushaka kwiba ibyo byuvugwa kandi mudashaka ukuri ku ijambo ry'Imana pastor ibi bibaye ari ukuri uyu mugore yaraciye Boazi inyuma koko we wamuvuga yigi okay yaba yarakoze icyaha kuko yarasambanye cyambera koze ibya bibiri yakoze icyaha cy'ubusambanye icya kabiri yaciye inyuma umugabo nini icyaha ariko nabwo turareba hagati ye nawe utarakora utaragira gutarakora icyo cyaha amuteri buye abyumvise yego gatatu amajwi numvise niba umuntu wabahwihwiza ari wa winjiye mu rugo rwa Bowazi akamute agatera umugore w'abandinda akagaruka kigira mwiza ufite umuvumo kabisa ufite umuvumo abo tubujije muri korari tubujije ari bo bavuga ngo Imana iravuze kandi badasenga ntibazabashuke abadukurikira nubwo hari abantu bariho bagwa mu byaha ariko hari n'abandi bantu birinda hari abagabo badasambana badaca inyuma numvise amakuru aturuka isiyoni umutima urahirimba kuko namenye ko imbohe zibohowe fata umwanzuro mbonye ndiyo nzira y'agakiza yes reka nizere ko umeze neza wowe nshuti udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana n'abanyarwanda murabizi ko tubakunda niyo mpamvu twiyemeje kubana namwe mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye twubaka ubwami bw'Imana gira umugisha n'Imana kuri kamera kwakira Pastor Fanny arashize nk'umwaka tutabonana pe abantu kuri Pastor Fanny ndabasuhuje banza unabisegureho ikitumye umaze igihe utavugana nawe nitaye ndya buramu narote nyine buri wese abari gushaka hari icyanya kimeze neza ariko ndamahoro ndashima Imana buriya iyo umuntu abyaye umwana hari igihe kiba ngombwa bakaba bari kumwe mu rugo babana yamara kuba umusore ukajya kumva jasho kugira ngo yakodesheje geto ubwo iyo umusore atangiye gukodesha geto ni handi utangira kumukumbura ahubwo ukajya wumva bari kuguha amakuru ati iminsi mike araza kukuzanira umukazana yego ariko ni byiza ko iyo ubaye mu rugo ahantu anyway ugomba kugaruka mu rugo nyine ya Imana igu umugisha Robert ukuri twagiranye ibiganiro byinshi kandi byivuga butumwa ricukumbuye yego hari ahantu cano wayivanye ibyerekeranye no kugira ngo ibiganiro twakoraga ko kugira ngo YouTube igira hegera hari aba technicie hari abakora ibiki hari abantu bagiye bagira kagira ibitekerezo byinshi birambye n'umisi wenda ubaga usa nkaho utaboneka warumva umunyamakuru nk'ubusanzwe n'ubundi urumunyamakuru n'umuvuga butumwa wangiriye imbabazi urambwira uti reka nze ngufashe sinjye ari bagirwa ijambo barandebye ubona ukuntu ari ibintu nkora bidafite umurongo yego urambwira uti ndashaka kugufasha kandi ndagushimira yego muri ibyo byose bibyagiye biba uyu munsi nanjye ari sibye ko maze iminsi ngira ngo urabizi ko twagiye duhana gahunda benda bikanga bitewe na gahunda nari mfite rimwe na rimwe kuri ibiganiro mu ijoro bindi nkabikora mu gitondo nirukanka ngenda ndashima Imana rero ku bantu bawe ba yada yego bagerageje kubana nawe umunsi ku wundi bakaba bagushyigikira wagiye uhura n'ibintu by'ibizazane byinshi cyane kandi nkumva iyo mbona gya kenshi nkunda gukora kubana n'umuntu nkumva namwankuraje ku buryo akora agatera imbere rero ntucika intege wagiye uhura n'ibitero n'abanyeshyari benshi wagiye uhura n'abanyeshyari ariko ndashima Imana ko ugikomeje kandi ugikomeje kubibamo uyu munsi ukaba utaracogora Imana ishimwe cyane rero nongeye gushimara ko muri iki gitondo wongeye gutekereza ko ugomba kungenderera rero ukara nawe unkoresha ikiganiro nkuze umbaza kuby'impeta
urabyibuka umpunguye yataba wowe ntago nari kugiguwa cyakiganira urabizi ko nakoje na telefone urabizi ko ntajya nemera gutanga ikiganiro ndi kuri telefone yego ariko narabikoze kubera ko ari wowe genda umwana wo mu rugoreka yego ahandi mu muramahoro turashima imana tumeze neza turategura amasengesho gutariki ya mbere kwezi kwa gatandatu yego muri ya gahunda yo dusengera kwezi kwa gatandatu no kwa karindwi hajya ngo nokubangamira Satani cyane mu gihe bo baro bamurika ibyabo natwe tuza kubibangamira yego kugira ngo ahubwo abateje accident abantu bagapfa cyangwa bakaba kajorite bakubitwe ahubwo bicwe yego za kajorite zabo hanyuma babandi bavuga ngo twamuritse ntibyagenda neza mu kwa karindwi tugiye guhaguruka twateje kajorite twagize kajorite tugiye kumwica burundu ahubwo tuge tukamwica atarahaguruka yego niyo masengesho ukwezi kwa gatandatu ariko tunategura no gusengera amatora mu kwezi kwa karindwi nk'abanyarwanda mufite igitekerezo cyiza tuzabashyigikira n'abakunzi bacu muzafatanye natwe kandi n'ukuri umuryango mugari wa Pastor Fanny ndetse na Yada turi shuti ma community menshi mwa mubona ari mukabaga gusura ko yakadusa ubundi ni usura gusanga ni nabantu bamwe oya nabantu bamwe biragaragara kandi ni byiza urugo ni urugendwa yego kandi iyo urugendwa rugenda ni byiza ntacyo bitwaye musure ya da mugaruka kuri Pastor Fanny official tugendane tugendane ukomoje ku kintu kitwa ibitambo uyu munsi ndumva nshaka ko tuganira ku mihanda yego ku mihanda nabonye uwitwa Boazi yageze gutya twika inzu yose nge mbirebera muri hangere y'inuza y'imbaraga zisize umwijima kuko ndankunda kubwira abantu ko ibintu dukora bituruka mu isi y'umwuka yaba iyo mu bumana cyangwa se yo muri Satani kuko nise byiri bundi ziba zihanganye udakorera imwe abakorera indi n'uwijijisha akavuga ngo nago nkorera iyi byanze bikunze uba victime y'abazi icyo bazikorera ubu Pastor Fanny akubwira ati ngiye gusenga ngiye gusenga ndwanye isi y'umwijima cyane bivuze ngo hari n'abandi bo mu isi y'umwijima bavuga ati ndahaguruka Pastor Fanny kuba yaduhagurukiye nuko bigenda bakandwanya ejo bundi navuye gusenga aramasengesho ndimo ejo navuye gusenga banteza amaso yego amaso ndibuka ko ndi Nyabugogo ya muri farumasi ngira mu farumasi nabwira nti mu muti arambwira atangira kumbwira amahame nabwira nti ndicaranga umvuri ariko mbwira Satani nabwira Satani sindi bureke kujya gusenga kandi nakomeza ari ibitero umuntu agenda ahura nabyo ariko ntareke yego mu minsi yashize narwaye igice cy'uruhande rumwe rubavu yego ngenda mpengame ariko abari kuri kamera ntago babimenya ntago mwamenya kubera iki namenye yuko Satani azana indwara kugira ngo ducogore muri mbi yavuze ngo niducogore gusenga kugeza igihe Yesu azazira uyu munsi dukeneye abanyamakuru babavuga butumwa bazi ijambo ry'Imana babazi ibiganiro bizima ariko bakamenye n'ahashize nibwo bagarura umurongo kugira ngo batandukanye ikibi n'ikiza ni nk'uko tusenga kugira ngo no muri politiki tugire abayobozi bazi ijambo ry'Imana Baba Kristo ariko bagende batuvugira iby'ukuri yego ntibisanishe ntibaramye ibigirwa amana byawe ubundi bamere nka bano basore bane bagiye babwira ariko nta jambo ryaranshafashije ejo bundi aravuga ngo uyu mwami Nebukadinezari ngo atangira gutanga itegeko ngo basenge Imana ngo nayo Imana ikeneye gusengwa dukeneye kugira ngo abantu bose bahagarare mu cyanya cyabo nudasenga bazagutangaho ibitambo kandi turi mu isi y'umwijima n'isi y'umucyo none ari ikintu kiriho kimbabaza muri iyi minsi naho abana b'umwijima bagabye amashami bari gukorana imbaraga bari kwihisura bari kwiha titre kandi twega abana b'umucyo nago turo tubibona turahishwe azi kujya abantu bo mu isi y'umwuka abari abanebwe niba rukubera bazi ko bakorera watsinze ntago ari bose Robert kw'abantu ntago babwirijwe kimwe yego uri ku kigaro tweze gukora kivuga ngo bamwizera bate bataramumenya bamumenya bate batamutumweho wabyumvise hari abantu babwiriza batarigeze batumwa turirukana abadayimoni mu izina ry'uwo twumvanye nde Pawulo icyo nicyo turo duhura nacyo yego dufite abantu babwirijwe babwirizwa kuza kwakira bonus ariko nago babwirijwe kwakira Yesu Kristo
utanga amahoro n'ubugingo bwa kiganiro ndaza kukiyobora kingore kwera urumva turi connecte mu mwuka tino mu mubiri ariko niyo umwana nkwereka ngo mu isi y'umwijima turasenya dute nibande basenya yego kubera ko dufite isura abana nigeze kwigutanga ikiganiro keshi mvuga imvuga umvuga ubuhanuzi bw'abana ba satani bambaye umubiri yego sibyo bambara umubiri bisanisha n'abana b'abantu abo noneho rero ntago bakiri mwisi y'abantu tubona bisanzwe ubwo bisanishije n'umuhamagaro ni ba potre ni ba bishop ni ba profete ni ba pasteri ba evangeliste noneho bari cyane mu gice cya profete bari muri profesi cyane cyane mu buhanuzi kubera ko dufite isi y'umwijima y'abasogokuru bakoreye baraguza baterekera bafite ntago rero bari ubabwiriza utubwo kwihana ibyaha ahubwo rero barabwira ngo nimuhunge muze gushakisha ibyo mwatakaje n'ubwo ngo baje gushakisha ibyo bwa batakaje ni indagu n'indagu mu kinyarwanda eh n'ukuraguza kandi mushu naje gukora ubushakashatsi sanga buriya abantu bagukunde donc imana y'ubuhanuzi yagura itorero ariko bibiri iravanga ikuzitorero uwiringira ubuhanuzi azahara n'ingorano z'ubuhanuzi uzi impamvu ubu ngubu nk'uko twari twaraburanye ushora kumburuka bata ariko robata bahehe ukanuma ho dot kambwa ati uzaje kunde nuko namugutumye wo n'ubundi sibyo uzaje kundebera robata ni imana mwisi yo guhanura ubundi itumaho ujya kumebwa z'iby'imana igushakaho ufite uburenganzira bwo kuyinjira bivuze ngo Imana ibara kubuzika gutumaho umuntu ni ikimenyetso kigaragaza ko donc imbere y'Imana yakubuze kuko mbere yuko ujya kubwira undi muntu ngo akubwire nuko wowe itagufite neza connection yawe nayo bitameze neza ariko tunibuke neza ngo ndashaka ujya umvura ko rwongo wanda uragatinya kumuvuga butumwa ariko reka ngiye nkakure nk'umushumi yego hari abantu batazi ihame ry'umuhanuzi yego ubundi Yesaya yagiye gushaka Hezekiya ntabwo Hezekiya wagiye gushaka Yesaya yes iyo turi hano turahanura hey. Tuzana ubuhanuzi yego ariko niba ushatse ngo ngusengere hama hamwe dusenge aha tubwire ikivuze nushaka kwikubwira tugiye rero mu ki umugabo bita ya uyu nguyu Sauli yego amaze gushakisha indogobezi ziwabo azibuze abwira umugaragu we ati tugende ntabamenye bakuru uyu musozi yes. uzi icyo bivuga ngo uva kuri yada ukajya kuri Pastor Fane official ukajya n'ahandi nta muhanuzi nigeze mbona uhanura waciye ahanga muzima nibyo yabajije umugaragu we nta muhanuzi uri muri akura kagace ati okay hari umuhanuzi witwa Kanaka yaciye hano yahanuye ubuhanuzi twabonye umeze gutya yavuze ibi n'ibi biraba yarangiza noneho haramubwira ati hari umuhanuzi bita Elisi nuko bita Samweli Samweli yaramaze kumutegurira yego umugabo bita Sauli yaravuze ngo ntago ndi bujye imbere y'umuhanuzi nta kintu mfite yes umugaragu yamushubije ngo iki ati mfite ibice by'ifeza ngwino tugende kabisa bivuze iki bivuze ngo igihe cyose usenganye n'umuhanuzi utamusabye kwa guhanurira utaje gushaka ikivuga umukunze nk'uko yabwirije ukafashwa ukamukunda kubwa ijambo ry'Imana ukamukunda kubwa impano y'Imana iri muri we azamuzasengana kandi ibyo azagutumwaho byose uzabyakira urumva ko agaki uvuzemo karimo neza hari umuntu uza amaze nko gutunarika nyina nicyo cyiciro cya kabiri ngiye kukubwira numva ngo icyiciro cya mbere Hezekiya yigeze ashaka Yesaya yego Yesaya yatumwe kuri Hezekiya kuko Imana yashakaga nde Hezekiya kwa kundi wavuze arangije ama ngo genda umbwirire Hezekiya kubyaha yakoze ibyaha yakoze bingezaho ariko uyu munsi ntimushaka kubyaha byanyu bivugwa bigeraho Imana ahubwo mbwira nzabona akazi ryari nzabohoka ryari nzabyara ryari nzabona visa ryari umwana wanjye aziga ryari urugo rwe nzubaka inzu ryari urumva icyo bashaka ariko icyiciro cya kabiri cy'umugabo bita intuza uyu nguyu Sauli amaze gufata igice cy'ifeza ageze kwa Samweli aramubwira ngo umve uko Uwiteka Imana avuga abantu rero bariho baracurikwa n'abahanuzi b'indamu bagacurikwa n'abahanuzi b'inda zabo
akabari nabumwijima nabumwijima gato babigenderaho kuko tuzi ko abakonikoni barahanura baranere arebamo pe kwa farao se byagenze gute mu misi yashize haze ninde warusha barangi kureberamo umuntu hano muri cyo cyane baravuga tarabazi baraguhanuraga kurondora murangira kushushanya neza akakubwira nayo wonse hariyo tujya mu mutaro bagatwicira kamera ngo twari eh wabarangi bagukoreraho kandi bakakubwira none wore ndabwira wowe ushaka ngo ivuge yego ivuga ni iyi eh manzi menye ngo ndavugana ni iyi ndavugana ni iyi aha ayima rya bino bice byifeza n'ujya gushaka bamenya biragusaba condition yo gushaka bamenya yego atari wagutumwe urajyana ibice byifeza yego niyo mpamvu igihe cyose tuzajyana ibice byifeza kandi wamweretse ko agiye kumushaka kandi ari we bamwijaje azakubwira kupfuye azagukura ibiceri mu mutwe eh azakubwira kuri imutse azakubwira ibintu binibi kandi akubwira ngo kujya ngo bikureho azaguca amafaranga yes tumenye ukuri kuko kuri ko zajya gute niko kubatura abantu ntagara abantu bazi imbaraga z'umuhanuzi atumwaho imana ikamutuma ku bantu cyane ariko hari n'igihe umuntu azagushaka umuhanuzi wowe nibuje kwishakira umuhanuzi ngwinuze kumwishakira niyo mpamvu abakozi bisi aba satani bo bajya gushaka abapfumu akajyana icyamuha kamutuma isake y'ibara rimwe akayikorera yamubwira ati nk'umwana wa wifura akamutamba nimudasenga muzasegereza nimudasenga abashaka kubemeza bazajya gucirira imbaraga banabemeza uko murashaka kwemezwa ngo yiwengura n'umukozi w'Imana ngo yambwiye ibintu ngo yanandondoye wa mupfapfa webwirwa n'iki kubwira kurondoya ariko kuri yego ubundi zo uyo kuri kwawe wese urabiyobewe uyo we kuri umujura uyo we kuri umusambanye kuba umuntu akubwiye kuri umujura icyo nicyo kikwemeza ko ari ukuri kandi ura pastor reka nkubwire nakandi kantu nk'abanyarwanda amateka yacu ajya gusa namwe nibigeragezo n'abarundi ibigeragezo byacu ni imwe uri kumva urugendo rw'ubuzima bwabo ni rumwe sibyo kuko utarapfu utariciwe yarishe sibyo ubwo nyine nka generation ya nyuma ya genocide situation do visa abonizimo niyo mpamvu hariho leta sibyo imana ishimwe yaduhaye leta hari umuntu waraye impaye aka inkuru ari muri America ngira ngo bibukaga kunshura 30 yego ni 30 ari mwe yo kuyoka genocide akora abatutsi yego ariko harimo akantu kavugaga ngo ntago tukigenda ngo barebe mwirangamuntu yaca moko yego vuga ngo hashimwe imana duhaye leta itatubaza amoko umwana wa nyuma ya genocide akora abatutsi atareba na mugenzi we ngo bwenge ngo ndebe ngo urumoto cyangwa iki ibyo byararangiye noneho bigeze muri Kristo Yesu Yesu mu maraso ye ahindura identity yego twakomeje ubwo twa turi mu mwuka reka tugaruke mu mubiri nakubwiye ko kuyobora ikiganiro yaza kungora hanyuma ngaruke kuri iyi kese ya Boaz igarukeho yagize gutya aturitsa gaze atwikira umugore n'umwana mu nzu nawe nabonaga polisi iri kumutangira n'inkuru nakurikiranye nuko abaturanyi bavugaga bati uyu mwana niwe bapfuye ntagaruwe rero ikintu nshaka kwigarukiraho singiye kubivuga n'ubundi abantu bamenya amakuru yabyo ndashaka kumenya ngo umuhanuzi w'ukuri ninde cyo si icya mbere icya kabiri ese bunyine waza kutsubiza hamwe kugira ngo tuganire ese nitumara kumenya umuhanuzi w'ukuri aba bantu bagiye batubeshya ngo ntabwo ari abahanuzi donc ngo ni abahanuzi b'ukuri atari ab'ukuri kuko nabishingiye ukuntu Boaz yatwitse biriya bintu bye harimo izindi mbaraga z'ibizi niba naziti z'umwijima swate yakiriye cyangwa se nawe zimurimo muri we buriya mushuzi ko hari igihe twakira abantu bakaduha byaturohoza uvuga ntabwo utaba wuzi uyu mwuka wera bakakurangiza ese roba harajya kuri Boaz utekereza ko ni iki gitumye abantu muri iyi minsi baguye kandi baraga barabakoze imana arijya njya ndeba kuri social media kare babashumba nari nzi babwirizaga kabisa bahanuraga hari igihe yimbwiye umuntu aravuga ngo uyu muntu yari umuhanuzi atishwe karakara hari umuntu yageze uvuga ngo kanaka madame runaka madame kanaka avuga ati yari umuhanuzi uriya ni umuhanuzi ambwa ati shwe tigenda na badamu babiri umwe ni umubishop undi ni pastor ndavuga ndi giye aba bantu nzi ko ari abahamiriza barahanuye umwe yaramanuriye undi we ndabonye ahanura no mu rusengero yego
nabahanuza ambwa ati vuga uvuya ho atusambanye bako ntago bahanura inzoga banwa ntibahanura ndikanga ariko barahanuraga ndebo ndi mugabo yarabwirizaga yego nge nabaye mwiteraniro yabwirijemo akabwiriza ngiye kuransanga satani yaramwogoshe ni Samson wibera yo ndangije ndareba ndebiye imihanda nsanga impamvu ni iyi hari ibitambara amaturo bakiriye ariko ari mibyaha yego ari mibitambo kimwe cyo ari ibitambo mwakira bibiliya itubwira bene Samweli nibo abantu batangiye gutera ibitambo iki umugeri Bene Eli pri turakoze cyane ku ngarura Bene Eli ngo ni nabo amafurusheti yatangiriye ngo abadekoni ngo basambinyizaga abadekoni mu miryango ngo iyo babaga bacanye batetse inyama z'ibitambo ngo bazanaga ngo icyuma cy'amenya abiri ngo bagashingamo bakarye bateye ibitambo iki umugeni aba bantu bamwe bahawe ibitambo atari abatambyi aha yego so ruzi ko urwego rw'ubuvuga butu urwego rw'ubukristo n'ukugeragezwa no gusengerwa iteka iyo wimutse ukajya mu rwego rw'uvuga butumwa ni urwego rwo gusengerwa ariko nawe wirwanaho urwego rw'ubushumba ni urwego rwo kugira ngo uwiteka rugutabara ahubwo ugomba gutabara abandi ugomba gusengera abandi nawe wiyibuka ko ntawe ugusengera urwego rero rwo kuvuga ngo uri intumwa ni urwego ruri hejuru rugusaba kuko wowe ugomba gutumwa ibyo abandi badashoboye gutumwa kandi intumwa ntigira ubwoba wabyumvise bivuga ngo intumwa irahagarika avuga ngo no gupfa nzapfira ubutumwa urwego rw'ubuhanuzi rero nzapfa ejo nzakira simbizi nk'aka kanyoni karitse hehe ku nzira ntago bazi kwizititire zose biha zigira urwego rwazo iyo ugeze kuri titire y'urwo rwego nuko hari ikintu maze guhinduka muri wowe wihanye muri wowe none wakiriye ibitambo by'abapasiteri utari pasiteri oroha rero za ntosho zose zangiga zose ziza zikwirunde hejuru none ya mavuta akakuremerera niyo mpamvu usanga abantu batwara ibitambo bafata ibitambo nk'abapasiteri bagahita basenya ingo zabo mbere bari bazima cyane uzi impamvu yakiriye igitambo cy'umuntu ukeneye ko urugo rwe ruba rwiza none wari ucyakiriye urwa ruri kumanegeka ni nkaho akuguraniye nyine arakuguraniye mbese umuntu utamba igitambo ninde ngo umutambyi agomba kubanza akitambira we ku giti cye n'abana be akabona kuza gutambira abandi ariko twe turashaka gutambira abandi twege iwacu tudatambye niho rero zitazihenengera wavuga ati mutambye agomba umwe episkopi agomba kuba ari umugabo we w'umugore umwe n'umugore w'umu gabo umwe agahita avuga ati uje guca imanza kubera iki bya bitambo byaramurangije byaramurambaraje agasigara yambara minata yambaraga agasigara arega amatuza nk'ayagatumbi k'inka k'igihene bamaze kubagaho uruhu utamenya agatangira gukora direde atajya agazikora kubera ko uwo wakiri cya gitambo wakiri umwuka we mwaguranye ntiyubatse urura rurasenyuka ubugare wenda twakira abagore benshi bo babitanga umugore ni ingare ntiwa umugabo wajya kubona ukabona uwawe atangiye yaje none wajya kubona ukabona abana be barasutse ibidirede kandi ni abasore baratoye amatwi wajya koroka ubona uwaba atangiye gukora ikweki kenyera winjije rwa nyabingi wakiye bitakirwa wabyumvise none iyo mpamvu uhita bibahindura ibicamuke no bahinduka ibicamuke Imana ikabanika ahangaha tukabota ikabaruka kubera ko wakiriye akira bwira umuntu uti ndasenga ariko ndumuvuga butumwa ariko sinarya icya cumi ntari umushumba ariko kuko nagusenge wamitura sibyo wamitura ko ntiwampa igitambo oya ahubwo hari n'abacyakwa ngo mbere y'uko basenga
kandi ntanageyo ntanageyo ni niho muvumo mwishuzira niho muvumo nara koyereje amafaranga yo kujya kumusengera ukirwa umushujanye ngo wamusengeye kandi utagize gute utamusengeye isi y'umwuka rero ntabangigira isi y'umwuka bahita babibona ko cyane bo bahita bakundanangira badanangira wa wundi bakadanangira wa wundi wa gitambo satane sabati muze mberekano tugaba ibitero aha ururumva none icyo gitambo ubundi ubusono bw'igitambo ni iki ese ninde muntu utanga igitambo wako igitambo ni umuntu wasenze yego akigiriza ubusa akizera Kristo akamaramaza iyo wasenze amasengesho ukamaramaza yego ukabona impinduka ihinduka yego wongera gusenga undi masengesho uburyo bwombi ugasenya ibicaniro ukoresheje ibitambo byasona sogokuru byo mubega n'abasinga n'abanyige n'abatsobe akamukumvi ko nago bakabasobanurira ntago abantu bose ariko batamba ibitambo ntago ariko bakwibitambo hanyuma iki gitambo rero kije gukora iki kubera ko iso na sogokuru bubatse indembo yego bubatse inzu z'indaro za nyabingi icyo ngicyo yucyatswe yugitangiye no kuvuga ngo byanga bikunda kigomba kujya he mu rusengero kikaba ikivugizi gihora gikorerwa rero ntago gihora ukiguramo costume ngo ukirye niyo mpamvu ikiguzemo costume gita kikubwira ngo jya gushaka rogi uraranemo n'inkumi akubura kumvise ariko wakuvise igitambo ntago Yesu yatanze igitambo adutambira ibyaha kimwe kizima ariko niba ayo maraso Yesu ataraguhinduye uzatanga cya kindi kivuguruza cyo kwaso kubera cyo ntusenga ntiwiriza ntiwitamba ntwinduka niyo gituma uri umuvuga butumwa w'ikirangirire ufite Yesu ugisambana aha nda kubabwira ngo nugende ugasambana ukabona biremewe ujye umenya Yesu utunze uwari we wariwe niba koko uri umuhanuzi mwiza pe iniba uzi imbaraga roba uzi imbaraga zo guhanura iko zimera guhanura ntuzi ko bemera yego ntuzi ntambara ntuzi kugira ngo ujye gusohora ubuhanuzi icyo bisaba niba wa winjiye mu kirere cyo guhanura izi mbaraga zo gusambana uzikura he ikirere cyo kibazo kiri kuri Bowazi yego Bowazi abwiwe ko umwana ataruwe ate nabahanuzi ese kandi karitsiye bamwitaga pasteur yari pasteur se koko oya muri karitsiye abantu bo muri karitsiye none se aha icyo rero mubishize nazanye umweyo hari nabandi babuzanye yego hari nabazanye raclette imana iri mu kazi yego mureke imana ikora iki akazi ibyiyitirira icyo bitari cyo bijye kujya kumugaragara yego uvuga iryo zina ave mudatunganye byonyine kwitwika no kwiyahura uri umukozi w'imana ntibibaho nitowa ndakugaye ntago bibaho umuntu twe kuko Kristo twaciye atwemera guca mu muriro yego atwemera guca mu ntambara izo arizo zose rero kuvuga ngo bakubwiye ngo umugabo ngo umwana ngo ba ese ubundi ko nkubaza ubundi bakubyarira gute uri mwana w'imfura ese uzi ikibazo cya Adamu ikosa yakoze ryatumye inzoka imwinjirira ikamutandukanya igatuma Imana ibirukana yari yabashyize yirengagije inshingano ye ntiyabereye amaso umugore we yisomeye bitabagereka aguruka kandi njya nkunda kubabwira ngo nusigara so y'igihumbi kwana umugore atetse inyama uzamubaze aho zavuye ntabwo ati ni anko cyangwa ni tante wazimpaye uzavuga uti Imana imbere y'umuhamagare mushimire ako kantu bamwe murya ibyo mutahashye uratanga igihumbi ugashaka kurya inyama kandi wazirya ukishima uzi ari nde waziguze ese umugisha ugezemo wawukuye wakuzamuye anakumanura hari ibyo tutavuga umwana w'imfura bamukubyarira bate ikibazo hari ibintu bibiri rero ngiye kuvuga mujya gushakana byari induru wamenye agaciro k'umugore uhawe ese uyu mugore araje gukora iki ese yarazanywe nande mu buzima bwawe ese waramurambagije ngo nubenge uko umwari umurongore ese koko wamushatse kuko aje kuko mukundana cyangwa nuko wari umaze kugirira indi zina icya kabiri kuki utwitse ibi bintu ko ntabyo wagiraga ubikuyehe nigera nsengera umudamu
yari yarashatse umugabo abi Burundi yego uwo mugabo yakoraga mu ruganda rwa Kotebu ni uruganda rukora imyenda itenge ariko ngo bari abakobwa bagiye bagiye mu bapfumu basaba imiti yiki yo kugira ngo babone abagabo yego baranje barababona hanyuma rero barabana babyarana gatatu yego ibyabaye bibiri na kangahe bibiri na karindwi bibiri na karindwi bibiri n'umunani yego arangije aza kujya mu rusengero arakizwa ahantu mu ngagara yego amaze gukizwa uwo munsi yakiye se umwami n'umukiza w'ubugingo bwe nibwo yatashye umugabo ntiyataha munsi wa kabiri ntiyataha munsi wa gatatu ntiyataha je bibiri na karindwi bibiri n'umunani yangezeho ari mu Rwanda amaze imyaka umunani uwo mugabo uko yagiye ntiragaruka uko yaje niko yagiye kuko nyina we yaravuye yarahinduye yarahinduye arangije n'utwo twose n'abana babyaranye ko bagiye nuko yego bivuga ngo hari imigisha twakira itari imigisha iyo umuhungu yamenya ko ibi bintu biza kuba byaravuye ku mana ari umugisha w'Imana yari kwifata ngo abitwike ariko kuko ntacyo yari afite n'ubundi n'ubundi yagombaga gutwika kongera gusubiza ibintu byo byavuye kandi bigomba gukora ari umwaka bamaranye ya namezi n'ukwezi kwa gatatu twakugezemo nyine ni nyine rero bagombaga mu kwa gatatu gutaho musubiza hari ibintu wakira bikaba atari bya kuki watwitse ibyo bintu icambere ugomba kuba hari umuntu wazamu atari gihe ce hari igihe tubona abantu bibengerana byose bagari ko rizahabo hano ntimushaka abahanuzi b'ukuri mushaka bigisha b'ukuri mukunda amatiku mukunda kuko bawaza ari mugufi umugore wari muremure kuko imiryango yabyanze iyo ni inkuru uhita ushyigikira ariko uravuga ngo mudushyigike tujye kubaka urusengero n'umubwira uti nshyigikira Robert natumiwe kujya mwivuga butumwa naha kandi nkeneye transport ntayiguha ariko n'umubwira uti ngiye kugutekinika no kugupfunyikira araguhereza kuki umuntu niba ari umuvuga butumwa wakiriye Kristo afata gutwika gufata gaza agatwikira abantu banga ese ntago mubona ko Imana zikigeza abahumye imitima utekereje ko uri mu gihugu utwitse inzu y'abandi si ni yawe wisha umwana umwana na nyina n'umugore kandi wakuye ko Satani amaze kumugira he mureke dore Imana iri mu kazi irakubura ibyaje byishushanya byose mu nzira itari yabyo bijye kujya kugaragara ntabwo ari imbabazi nabonaga avuga ngo kamera ntizindebe kuki se cyagiye yavugaga ko atigeze akinga amaso ya kamera yego ese uyu mwana abantu zibarakubwiye bakuga ko ari uwandi ako nakoro niko nshaka ko dushinga hagati k'abahanuzi bo muri iyi minsi batumye ingo zisenyu umuntu aza mu buzima bwaga bwa ngo umwana uyu muhanuzi bibiri tubwira iki umuhanuzi ninde yego umuhanuzi ni umuhanuzi uhanura ibyukuri cyambere umuhanuzi buriya niba kuvuga ngo nguha uzi impamvu ituma Imana igwa ngo nguha urubyaro Imana nguha inkubu ngo wowe uharye umukobwa asifite imyaka ingahe 8 mutowe mutowe afite 4 ine nagera mu myaka 10 hari impamvu mushobora gushaka kubyara ntibikunde yego ariko muracyari bato ntago ari uko mudashaka kubyara ahubwo ni ukugira ngo murebe uburyo n'abana bigana amashuri ntibyoroshye yego ariko igihe cyose aba ngo Imana iguhaye umwana icyo gihe muzageza mu mezi mu myaka 8 mugitegereje hose usohore ku buzima bwacu kuko yaremye umugabo yaremye umugore yego ahubwo amahitamo yacu ni ayahe ko turaduhitamo uko dushaka kandi tukitira ngo Imana yavuze kandi itavuze uyu munsi harimo rero abadayimoni bamaze kuza bariho basenya bashaka kwica umugambi w'Imana bashaka kwica ubutumwa bwiza bitwaje ngo iravuze itavuze ubwo ni iki kutahuye ikikwereka ko wowe n'abahanuzi baba yari n'abarangi nuko uturangije witwika kuko umuhanuzi wanyu watanga insinzi itsinzi ya mbere ni ugusenga cyakabiri ni ukwihangana ni ukwihangana cyo kiranga abizera insinzi umuhanuzi n'umupfumu uragura ntatanga insinzi ntabwo ari umupfumu kabiri uru rugo rwavuze ngo rwavuye mu biganza by'Imana nk'ibiganiro byinshi twagiye tubona rutangiriye ku mwana wa mbere atari urw'uwo rugo iyo mana ni iyihe iyo mana ni yari induru iniri nyine umabura mu buzima Imana yaduhaye ababyeyi babiri yaduhaye abashumba
iduha ni iki n'ababyeyi batubyara buryo umubyeyi akubyara natavuga rumwe nawe nushaka kurushaka hanyuma mu gusezeranya dufite inzerere zisiga zisezeranyiriza abantu mu masare we gusa ngo genda gusezeranya kandi uzacunga roba ndakuza uzagenda genda uwo muntu agaza gusezera atakwatsa amafaranga ya make n'ibihumbi ijana yego azakwaka amafaranga uze wishyure numara kwishyura ngo arakugurira umukeka agusezeranye waragusezeranye warasezeranye ko nawe imbere hirya bikoco erega amavuta ava hari kandi abantu badukurikiye aka kantu reka tugashimangire buriya mushu ari abantu babiri babo uburi connecteho nabo umuntu ni yatuzakanwa akavuga ati uyu ni mushumba wanyu akabyakira akavuga ati uyu ni mushumba wanyu ajya amenya ko akoze ikintu gikomeye kabiri umubyeyi wawe rero ntujya mu biganza by'umuntu ngo niwe ugusezeranije azaba kuremeye imbaraga zingana n'urugo rw'ibi mu biganza rugo cyane rwose ntabwo ikiba kizirega wari dore ofete ikibazo kiriho muri iyi minsi hariho ikintu kivuga ngo gushaka bo bakumva ko ari kwambara ivara no kugera ba garso donere na ba fie donere amafoto meza bamarene basa neza w'amafoto mudafite n'icyo mupfana noneho bugacya batandukana ntabwo ari cyo gisobanura icambere ravara risobanura iki ubusugi uri isugi icyambere yo akije nyine tayari icyakabiri umushumba gusezeranye n'umuntu wakwigishije akamenya imvo n'imvano y'urukundo rwanyu ko byaza ubutumwa n'imvo n'imvano y'urugunuza ngo ngitoro ryanze kunsezeranya ngo kwere ni ikize cyaza gitoro ryanze kugusezeranya cyaza gusezeranya ryanze kugusezeranya kubera iki hari umuntu yageze kuza arambira ngo sezeranye twari twari inshuti nese aho basezeranaga ngo mushumba ngazanye ibintu birebire ndamubwirane sanye ibintu birebire cinda wikiranure nawe agusezeye ko ni umubyeyi undi nawe arazi wacu kwanga kumusezeranya ariko nabyo twanabyo twaze ubwo yarazi doctrine yacu ajya kurinda itorero ati mukaduze nyangwa ati gusengera ati nsengera kwa Gabriel na Fana ati banze kugusezeranya ati barambiye ngo nzakodeshe sarira hanaha ngo ngendere modoka zinizikana bushobozi ati koko umugabo aramamagaye ko turaziranye twe tuziranye n'ubu turaziranye amamagaye ndamuganire kata nta nubwo nari nanabizi undambwa ati nshinge ko abashumba bakubyaje ubutumwa batazi n'icyo gitekerezo cyawe singusezeranye ijambo yamushuri arambwiye ngo bireke sinzaburompa bitanu yaravuze iyo jambo ntago nzaburompa bitanu kandi akansezeranye koko agiye kurasanga kumbi umugabo aramurigenza asanga umugore afite inda y'ameza angahe atatu ni nk'umuprofete ejo nabonye wabyariye ameza angahe meza ngahe nanye bise mukeka siyora eh ameza ngahe kabisa umunani zwa gatandatu tutarakugeramo kabyara mu kwa kane kabisa si kibazo uwo se ntabahanura eh arakazo ziyugi wabo ku rusengero kuno ntago mbizi ko uvuze ari we mvuze mbabarira nanye nawe mvuze ibeshe si kibazo uwo ngo wazahana umukobwa wawe wapi kumuni ya itsinda ry'abagore batatu bantegeye mu nzira bakandegera umwana w'umukobwa atesheje umwanya yo yaramufashije basenga akamusambanya abonye itorero ryo zajya kuzana mafiye mwiza arangije bakora ubukwe umukiye mu cyambagiro bambara udutimba ubusoro rw'agatimba n'icyo none se uru rugo rudaheshejwe umugisha rufite umugisha mu rugo wapi si cyo gituma sabisi baduseka twagaruka twasobanura niki gituma mumbaza nge mumbaza nka pasteur ngasobanura iby'ijambo ry'Imana yego kuki mushaka kwibara ibyo byuvugwa kandi mudashaka ukuri ku ijambo ry'Imana pasteur ibi bibaye ari ukuri uyu mugore yaraciye Bowazi inyuma koko we wamuvuga yigi okay yaba yarakoze icyaha kuko yarasambanye cyambere akoze ibya bibiri yakoze icyaha cy'ubusambanyi icya kabiri yaciye inyuma umugabo nini icyaha ariko nabwo turareba hagati ye nawe utarakora icyo cyaha amuteri ibuye abyumvise gatatu amajwi numvise niba umuntu wabahwihwiza ari we winjiye mu rugo rwa Bowazi agatera umugore w'abandi inda akagaruka akigira mwiza ufite umuvumo kabisa
afite umuvumo abo tubujije muri korari tubujije tubujije aribo bavuga ngo Imana iravuze kandi badasenga ntibazabashuke abadukurikira nubwo hari abantu bariho bagwa mu byaha ariko hari n'abandi bantu birinda hari abagabo badasamba n'abadaca inyuma abagore babo barinze ibyo kwizera hari abagore birinze hari urubyiruko rwirinze ariko mwifata byose ibi byose ni ishusho y'umwanzi ariho azana kugira ngo yangize umurimo w'Imana kugira ngo awice ariko haracyari ibintu bibiri tarapfukamira bayari kandi Imana iri mu kazi aka kazi Imana irimo niko gakora icyo nabwira re Bowazi ndakugaye nkugaye mu buhe ku buryo sinkugaye kuko uri umuntu ako nkugaye mu bintu bibiri nk'umuntu Imana yafite yavanye uzi ko kuri iyi mihanda ari wakuye ubuzima ndakugaye gufata icyemezo nk'icyo kiragayitse ugiye kuzagenda rimwe nubwo bakuvuza ari kuzajya muri gereza icya gatatu utaka ugaragaje ububwa nk'umugabo ku umugore ari muremure wowe uri mugufi cyaho bihurira kingenzi nibitekereza ugaragaje ububwa cya gatatu ndi buvuge ni cy'abantu badukurikiye mujye mufasha abantu ariko munabanze murebe mugira ibitekerezo byanyu umuntu mukumve kwese ko ari umuntu ugutaka ku mwana ntago yaza yakumuriro ngo umuhe hari ibintu ibi byose hari ibyo mwabaremereje birabaremerera bitari byabo ufata imitwaro mushyira abatambyi mushyira abashumba mushyira abantu hari ikindi kiri kuri aba bantu badukurikira hari abantu mugira abastari atari abastari bikagomba ko hari ikibazo n'umupfumu arazamuka bakazamuka hari umupfumu igeze kumubwira arambwira ngo wowe ngurandwanye ngo kandi ngo ngira abantu beshi ngo kandi bamwe banankurikira ngo ni n'abakristo ngo kandi bitwa ko basenga ariko barankunda ndabwa baragukunda ariko uzashyana nabo rero mwajya mu bapfumu niba ukunda Imana hagaragara ukizwe ukiranuke wezwe kandi mwe kuba abagerageza abakozi b'Imana ushaka umukozi w'Imana nk'umukozi w'Imana umuntu umubane nawe nk'umuntu mukende kuzamura wiremerera mwiremera abavuga buto bareka mvuge nk'umushumba mukuru ku imyaka mfite muri uyu murimo irabinyemerera abantu niba baje bagahanura bakanigisha mukumba murafashijwe wimuremeka ibintu bimurusha ibiro fata Robert ufite urugo maze imyaka hafi 10 mu rugo n'umugerekaho iby'urugo azabyumva kubera ko azu rugo ariko bifata umuntu utaramara n'umwaka mu rugo ngo umugere ko mutwaro wawe gasanga umukecuru washizemo amenyo yakoresha umwana w'umusore umutwaro ndumva umubiri unaniwe n'umashaka umugabo mfite ubutunzi ntacyo na kimwe mbuze mfite amafaranga ariko rwose kwibana binananiye nkeneye umugabo ese ugushatse kuvuga iki ushatse kuvuga iki urabwira uwo mwana w'umusore kandi ukeneye amafaranga arahita akora iki buriya rero jyewe ntacyo bitwaye kuba imyaka ntacyo bitwaye kumva akeneye agafaranga yamara kuza abana ntibuba ese ntitugira abakecuru bubaha kuko barubahutse batunye babuhakoka ntitugira abana bubaha kubera ko bakwa bubashye nibo babumbura ibibero turabakorera iki ntimushaka kuba mu nzu y'Imana ntimushaka kuba mu rusengero ntimushaka kuba muri korari ntimushaka kuba diakoni mushaka kuba binginzi birakubita ngo itorero riranyanga wowe uri muzima itorero ni iki itorero ririmo ingeri zose ribamo umunyafu ribamo guhana no gutesha urugo ruba mwiki rubamo ububyeyi guhana no gutesha none ibyo byose ntushaka urashaka kuba uwigenga uwadutse kuri Pastor Fanny niwe mushumba kuri Yada niwe mushumba nabonye umuntu mwakoresheje mpa nimero ze uramuzi niba ari numurangi uramuzi hano ko bakora amapuranka bakayakora ku mugaragaro mwese mureba nibitari ibi bizaza bazabatamba babatambe rwose kandi muzagira gute muzarimba urwo mubonye ako muhindukire mukizwe mwakire Kristo umwami n'umukiza ufite uwo mwana hari ibyo atajyamo pastor wagira ngo soze tutsati umusozo ukoze cyane
ijambo rimwe udusengere dusoza. Icyo nabwira abantu babwira ngo tumenye ko turi dusohora mu bihe by'imperuka kandi ibihe by'imperuka turi dusohoramo biradusahuye ngo twirinde. Tumenye ko iki gihe ari igihe cyo kumwanzura akora ku mugaragaro. Turasaba kugira ngo buri muntu wese uwukijijwa agumye akizwe we kurindagizwa n'ibyo uri bubona. Fata intego icyemezo gihamye cyo gushaka Kristo n'umwana w'Imana uba umwana w'Imana iteka kandi uvuge ibitunganye. Ushaka imbaraga z'Imana ugira ibihe byo gusenga wigendera ngo bansengeye ahubwo nawe usenge kandi umutima wawe uhinduke rwose ugira umutima mushya muri Kristo Yesu kansenge mana data nyiri ngabo ndagushimye kuri wera kandi ugira neza ukiranuka senge abari badukurikiye kugira ngo bagire neza ubiteho ubahe imbaraga zawe zo gukomera muri ibi bihe kandi ubahe gushishoza bamenye ijambo ry'ukuri kandi mana nsengeye umuntu wagize uruhare rwo gusenya urugo rwa Bowazi watumye imyuka imutera wahanuye ibinyoma waciye muri urugo akahangiza agatuma haza izinduru Uwiteka Imana ni wowe tumweretse umuhe agakiza akizwe ahinduke abe muzima urakoze sabye nizemeze na rya Yesu amen.